kwirwanaho ushikamye, cyangwa se muri rusange kwirwanaho mushikamye. Nta mwana wampaye yapfu kandi simva ahangaha, bagiye gupfa bazira ubwoko, bazira icyo bari cyo, bazira uko bavutse. Nanjye ndabasha kwirwanira, nanjye ndabasha kurwanira intambara. Nanjye nagira ngo ngutangarize yuko amababi akamanuka cyane agakora nka forume y'inyenyeri, bituma rero umwana abantu bihishe mu bihuru akabavumba ati musohokemo, bakasohokamo. Ariko ndabifuriza gusaba impapuro bashumba singaye imbaraga bahawe cyangwa amavuta. Imitima yacirabye ikeneye kururutswa n'Umwuka Wera. Kongeye kubasuhuza inshuti zacu, abari mu Uganda, abari mu Rwanda, abari mu Burundi, abari muri Kenya n'abari muri Tanzania, abari mu mugabane wa Afurika, ndetse n'abandi bari aho bakunda kuvuga ngo Ngota Amasimbi, mu Ruganda bakavuga ngo Emitara nawe Nyanja. Rero turabashuhuje, Yesu abaha umugisha. Turagarutse rero kuri kamera za Bero TV. Ntabwo tugarutse twenyine, tugarukanye n'umutumirwa wacu, inshuti yacu, inshuti ya Yesu, umukozi w'Imana. Hari uruhisho rero yabahishiye. Ngewe ndi Ntabanganyimana Andre. Yesu aduhana umugisha. Reka tumuhe karibu rero abibwire tutabatindiye. Ni karibu. Yesu nashimwe abantu bakurikiye urubuga cyangwa se Bero TV. Amazina nitwa Mutabazi Alex, ndi umugabo ndubatse, mfite abana n'umugore. Ni ubwa mbere ngeze kuri iyi TV, mbanje gusuhuza abantu bakurikiye iyi TV. Nkunda Imana n'abantu bayo. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana, ariko ijambo ry'Imana ritandukanye n'ibitabo bindi tujya dusoma. Dusoma ibitabo bitandukanye cyangwa se no mashuri twagiye twiga amasomo atandukanye. Nta hantu nigeze numva bavuga ngo tugiye kwiga geography cyangwa histoire umwarimu atubwire ngo tubanze dusenge. Ibyo rero nibyo bigaragaza ko ari itandukaniro ry'ibitabo. Ariko iki gitabo ijambo ry'Imana Bibiliya, abaryanditse cyangwa se abagize ihishurirwa bacyanditse bari mu wundi mwanya, bayobowe n'imbaraga z'Imana n'umwuka w'Imana. Niyo mpamvu no kuriganiraho bisaba nabyo kubanza umuntu agasenga Imana kugira ngo n'abaryumva bataryumva nk'ibitabo bindi dusoma. Ibitabo ni byinshi, buri gihe birasohoka. Reka rero dusenga Imana mbere yuko twaganira ku ijambo ry'Imana. Data Mana isumba byose, waremye ijuru n'isi, turagushimiye umwanya dusenze Data, tugira ngo ijambo ryawe agiye kuryumva ryo ntabwo turisengera, ahubwo turasengera imitima igiye kuryumva, kugira ngo byo kumera nka wa mubibyi wabibye imbuto zimwe zikagwa ku gasi, ahubwo ribe imbuto nka wa mubibyi wabibye rikagwa mu murima mwiza, atari mu mahwa, izo mbuto zikazamuka neza. Dusengereho imitima y'abagiye gukurikirana ijambo ryawe, kugira ngo ubashe kuribumvisha ndetse no kurishyira mu bikorwa. Bana natwe umwanya nk'uyu, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Umukozi w'Imana atari yabagezaho ijambo abahishiye, reka ariko tubanze tubasabe, ari abatwumvisha ari ubwa mbere, tubasabe inkunga ikomeye yo kugira ngo mudutere ingabo mu bitugu, kugira ngo dukomeze kugira natwe umwete, kuko burya hari ibintu bitera umuntu umwete. Iyo umuntu avuze akabona abamukurikirana biramunezeza cyane. Turagusaba rero kugira ngo ukore subscribe, kugira ngo ibiganiro byacu bikunze, kugira ngo ikiganiro tuzaze dushyiraho cyose tukimara kugishyiraho kikugereho. Kandi ukimara gukora subscribe, hasi hari akazogera nako tugakoraho, kugira ngo rwose ibiganiro tujye dukora bijye bikugeraho ako kanya tukimara kubishyira ku rubuga. Ikindi ukore like, ukore na share, sharing. Ukoze like bitwereka ko rwose udushyigikiye kandi udukurikirana. Ikindi nukora share ukasharinga mu bandi, ni ubutumwa bwiza. Nuko rero turabinginze kugira ngo mudufashe, kandi namwe Yesu azabibagororera, kuko iyo dukoreye ibyo bintu tugusabye
ubu twongereyemo imbaraga kandi utweretse ko turi kumwe natwe tukagira umwete. Ikindi hari icyo ushobora kutwandikira muri komenti ukatubwira uko dukwiye, ubonye hari impuguro waduha, dukunda guhugurwa, cyangwa se hari iyindi nama iyo ari yo yose, ni karibu hasi watwandikira muri komenti ukatugezaho, ukatubwira n'ibyo twagufasha, niba hari ibindi wumva twaganiraho, cyangwa se niba nawe hari ubutumwa ufite watambutsa tukaguha karibu kuri Beruro TV, cyangwa se ugaca inyuma gikari ukaduhamagara ku namba zacu, ku nomero zacu ziriho aho ngaho, ndetse no hasi aho ngaho uraza kuzibona zitambuka, n'iz'abakozi b'Imana nazo uraza kuzibumva mu kiganiro, ukurikirane urazisangamo. Ni karibu umukozi w'Imana, Yesu aguhe umugisha. Imana ibahe umugisha. Iryo ni ishyaka mwagize ryiza cyane. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo nimugire ishyaka ry'ibyiza, ritwemera ko izadushyigikira gushyira iyi gahunda yo kugira abantu bumve ijambo ry'Imana cyangwa ubutumwa bwiza ku isi yose. Ibi nabyo Imana igiye yorohera umugisha. Reka rero dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Esiteri, ibice byaho 8, turasoma duhereye ku murongo wa 11. Ijambo riravuga ngo muri izo nzandiko umwami yemerera Abayuda mu midugudu yose ngo baterane birwaneho bashikamye, kugira ngo bazice barimbure bamareho ingabo zose z'amoko yose zo muri ibyo bihugu zizabatera, bice n'abana babo bato n'abagore babo, bajyane ibintu byabo iminyago. Yesu nashimwe. Amen. Iri jambo rero ntabwo kuva nahamagarwa ntabwo nigeze nkunda gusoma amagambo menshi, ahubwo numva navuga rimwe ariko abantu basha kumva cyangwa se gutega amatwi. Nibwo buryo numva bumfasha ndetse bufasha n'abandi. Ijambo ry'Imana rero turarisomye, birashoboka ko atari ubwa mbere uryumvise, ariko noneho ijambo riza mu gihe cyaryo. Iri jambo naryise kwirwanaho ushikamye, cyangwa se muri rusange kwirwanaho mushikamye, cyangwa se nanjye ku ruhande rwanjye kwirwanaho nshikamye. Iri jambo dusomye muri igitabo cya Esiteri ni inkuru abantu benshi bajya bumva, buri wese ashobora kuzivuga ko ayoboye cyangwa se uko abitekerejeho, ariko buri wese afite ukuntu aba yarahawe. Ubwo rero wenda abantu benshi hari abo bigora kugana ku ijambo ry'Imana, hari abakunda wenda umuntu asimbuka cyane cyangwa se, ariko biterwa n'uburyo umuntu yahamagawe. Ubwo rero nahamagawe muri make mvuga mu buryo butuje, ariko nzi yuko hari imbaraga z'Imana zitsindagira cyangwa se ryumvisha umuntu icyo Imana ishatse kuvuga. Iri jambo rero ndarikunda cyane. Uyu mukobwa Esiteri aza kumva inkuru zibabaje, nk'uko nawe bishoboka ko hari igihe wakumva inkuru zibabaje, ariko icyo gihe yumvise izo nkuru zibabaje, abona ko nawe hari ikintu akwiriye gukorera bene wabo. We mu bahigwaga ntiyari arimo, yari ari ibwami, ariko aza kumva amakuru y'uko Morodekayi yamwoherereje ubutumwa y'uko Morodekayi n'Abayuda bose aho batuye mu bihugu by'umwami Ahasuwerusi bigera mu 125 y'uko bagiye gupfa, bazira ubwoko, bazira icyo bari cyo, bazira uko bavutse. Aramubwira ati rero nk'umuntu uri ibwami, ubundi nta nubwo twakwiye gupfa nk'uko dupfa, abantu ntibagakwiye kuba mu ngorane nk'izo babamo, ariko ndagira ngo mvuye umukobwa uyu mutima yagize, cyangwa se umubyeyi ko yari yarashatse ari umugore, ababazwa cyane, agira agahinda, anihira Imana ndetse anihira bene wabo. Bari bahawe igihe ntarengwa cy'uko bagomba gukorerwa itsembatsemba, cyangwa se mu rundi rurimi bajya ngo jenoside, hagomba gutsembatsembwa ubwo bwoko bw'Abayuda aho bari hose, kandi byari byasinywe, byari byemejwe n'ababifitiye ubushobozi cyangwa se ububasha. Ariko uyu mukobwa acyumva izo nkuru, anazibwirwa mu buryo nawe bukomeye,
uyu Morodekayi nawe yagiye kumusaba uwo musada cyangwa ngo bavuganire, ariko nawe hari uburyo yizeye imbaraga z'Imana. Kandi icyo yaziraga nawe ni uko atari yarapfukamiye abantu bitewe n'uko yari yarasezeranye n'Imana cyangwa se n'umuco wo kubaha Imana. Avuga ko hagomba gupfukamirwa Imana gusa, ba bantu abima ibyubahiro, ariko azi ko icyubahiro yagihaye Uwiteka Imana. Yumvaga rero nubwo ibiti byari byashinzwe cyangwa impapuro zanditswe, ariko nubwo yagiye kurwana urwo rugamba yarurwanye yumva afite n'icyizere. Yasabye umusada ariko yifitiye n'icyizere. Birashoboka ko nawe mu bihe urimo, mu ntambara urimo z'ubuzima cyangwa se n'izisanzwe zo mu isi, kugira ngo utsinde urugamba bisaba ko urutsinda, cyangwa nubwo wasaba umusada cyangwa se inkunga cyangwa ubufasha, ariko wifitiye icyizere cy'uko nawe ba bantu ugiye gusaba ubufasha batakurwanyeho, bataguheye bwa bufasha, nawe ushobora kuvuga ngo nanjye ndabasha kwirwanira, nanjye ndabasha kurwanira intambara. Gusa iyo ubonye uwo musada cyangwa se ubwo bufasha birakorohereza, birakufasha nawe, ariko bigasaba yuko uba witeguye ko utanabubonye nawe ugomba kwirwanaho. Uku kwirwanaho rero Morodekayi yari yakwizeye, nabwo yandikiye nyine izi mpapuro cyangwa se ubutumwa bwohereza Esiteri. Esiteri rero yumva atangira kuvuga imbogamizi zirimo. Hari igihe umuntu musaba ubufasha akatangira kukwereka imbogamizi, impamvu, uburyo bitakunda, uburyo bigoye. Ariko Morodekayi bitewe n'uko yumvaga muri we yiyumvamo ubutabazi, kandi yiyumvamo ko urwo rupfu cyangwa se izo nzandiko bandikiwe nta ruhare yabigizemo, nta cyaha, yumva nta mutima umucira urubanza, yari yifite icyizere. Ariko aratereka ncishe no ku bantu bafitiye ubushobozi, ndebe ko bampa umusada byarushaho kunyorohereza. Ariko uyu Esiteri amubwira imbogamizi, arabwira abagaragu cyangwa se intumwa za Morodekayi ko atari igihe cyo kujya imbere y'umwami. Ababwira, ariko Morodekayi ngo ahita ababwira ati rero musubireyo mumubwirire ngo nta kizabuza Abayuda gutabara, nubwo bitaca kuri wowe, byari byiza biciye kuri wowe, kuko uri mu bantu babasha kugera aho za nzandiko zandikiwe, ahaturuka ubufasha bwihuse, ahaturuka igisubizo, ahavuguruza ibyavuzwe mbere. Atari ko utanabikoze tuzatabara, nta kizabuza Abayuda gutabara. Morodekayi yigerekaho cyangwa se yishyiraho cyangwa yikorera umutwaro wa bene wabo bose. Abandi bo bari biteguye gupfa mu bihugu bari barimo byose 125 by'umwami Ahasuwerusi ayobora, bari biteguye gupfa. Ariko Morodekayi atumwaho Esiteri ati wabikora utabikora, ikiza nuko wabikora. Nanjye ndakugira ngo gutangarize aya makuru, wewe wari urimo wumva ko hari ahaturuka ubutabazi ukumva butabonetse, ko ahawe haba harangiye. Nagira ngo utangarize yuko ugomba nawe kwirwanaho. Ubutabazi bwaza butaza, nawe ukishyiramo icyizere cyangwa ibyiringiro yuko bitanabonetse Imana yo mu ijuru ibasha kugira icyo ikora. Yesu nashimwe. Amen. Uyu mubyeyi rero nawe yumvise izo nzandiko Morodekayi cyangwa se ubwo butumwa yohereje, yari ati rero Abayuda ntabwo bazabura gutabara. Kugera aho tugeze cyangwa nawe aho ugeze, ntabwo twagiye tubaho cyangwa se wagiye ubaho kubera ko ubutabazi bw'aho watekerezaga bwabonetse. Hari n'ubutabazi bw'Imana twagiye tubona butugezeho mu mbaraga zayo no mu bubasha bwayo. Aramubwira ati wadutabara utaduhakirwa, waduhakirwa utaduhakirwa, nta kizabuza Abayuda gutabarwa. Nanjye nagira ngo ngutangarize yuko uyu mwanya aho watekerezaga batabikoze, batabigizemo uruhare, hari Imana yo mu ijuru ibasha gutabara. Yenda mu buhamya mu ncamake, twabaye imfubyi tukiri bato.
turi abana bato, nta muvandimwe mbona n'umwe, nta mushiki wanjye, nta mubyeyi, ariko ngira umugisha wo kumenya Imana, ngira umugisha wo kumva Imana ivuga, uwo mugisha ndawubona. Hari ibyo yagiye ivugana nanjye nareba mu bwenge bwanjye nkabona nta nzira, ariko ikavuga ko izabana nanjye kugeza uyu munsi. Mfite umuryango, bidaturutse mu miryango yenda itera inkunga, biturutse mu bubasha bw'imbaraga z'Imana. Uyu Moridekayi ati waduhakirwa utaduhakirwa nta kizabuza Abayuda gutabarwa. Esiteri yumvise amagambo rero, yumva ni amagambo akomeye, kuko rero ati ariko wowe n'inzu ya so ahanyu hazibagirana, ariko Abayuda aho bari hose, nawe nagira ngo nkubwire ufite ububasha, wowe ufite ubushobozi bwo kuba wafasha bene wanyu, bwo kuba wafasha abarengana, bwo kuba watabara wo gutabarwa. Nawe nagira ngo nkubwire ngo ukoreshe iyo kaziyo, ukoreshe ubwo buryo ufite, kuko nutanabikora nta kizabuza ubwoko bw'Imana gutabarwa. Esiteri yumvise mu magambo rero amutera ubwoba, yumva Moridekayi yamara amaji, ahita afata umwanzuro, abwira abaja be, muze tujye mu masengesho dutakira Imana yo mu ijuru itabare ubwoko bwacu. Ariko icyo yasengeraga aho ngaho, igisubizo yaragifite kiri hafi, ariko cyari gikomeye, kuko ntabwo cyari igihe cyo kujya imbere y'umwami. Hari ibihe buri mugore w'umwami yabaga yarateganirijwe, yarateguriwe, azabonana n'umwami, azabana n'umwami. Ariko icyo gihe ntabwo cyari igihe cyo kujya kubonana n'umwami, ariko bitewe n'uko hari uburyo buhindutse, hari impamvu zibonetse zidasanzwe, twavuga ngo ni irijanse cyangwa se ibyihutirwa, kuko hari iminsi Abayuda yari yarashyiraho yuko itsembatsemba ryabo, gutsembatsemba bigomba kubaho. Ahita ajya imbere y'umwami rero, arangije ya minsi 3 gusenga n'abaja be, yinginze Imana, ayisaba ngo umwami amwemerere, agire umugisha ku mwami, amwumve. Agiye imbere y'umwami rero, atari igihe cyo kujya imbere y'umwami, umwami nawe biramutangaza, abona ni ibintu bidasanzwe, abona ni ibintu nawe bimuteye confusion. Araba ati Esiteri, kuje imbere, kuje ibwami, kuje imbere y'umwami atari igihe cyo kuhaza, niki cyabaye? Byagenze gute? Hari undi mugore waje gupfusha umwana wari umushunemukazi, asigamwo yorosha intumbi, afata umwanzuro ku Gikarumeli kujya kureba Elisa. Aramubwira ati wa mwana wampaye yapfu, kandi simva ahangaha. Ngo yagiye i Karumeli atari igihe cyo ku Gikarumeli, ajya kureba Elisa atari mu mboneko z'ukwezi cyangwa ku isabato. Niyo minsi Elisa bamushakaga, ariko umubyeyi arati ntacyo mfa na Elisa, byo nawe ntacyo umutima ugushinja, nawe ugomba kwigira imbere y'umwami, nawe ugomba kujya kwitabariza. Esiteri rero nawe ajya imbere y'umwami atari igihe cyo kuhajya. Umwami arati byagenze gute? Mbwira bimeze gute, ko ari we muntu wa mbere, abandi barindira igihe, none byagenze gute Esiteri? Nawe ngo mbabarira umbwire Esiteri. Aya masengesho rero yatumye ajya imbere y'umwami, amuha favor, agira favor, abasha kumvwa, abasha kwitabwaho, kuko yabanje kujya mu bihe byo gusenga Imana. Harahura n'ingorane bakaba bati tujye mu bapfumu cyangwa se tujye gushakisha ubundi buryo, ariko nagiye mbabwire ko Imana na n'uyu munsi Imana iracyafite imbaraga zo gukora. Esiteri rero ati rero ndagira ngo nkubwire, umwami arati guteza amatwi, aravuga ngo niyo cyaba 1/2 cy'igihugu ukeneye ushaka ndakiguha. Ariko Esiteri ati rero ntabwo nzamwe no gushaka amasambu, ntabwo nzamwe no gushaka ibindi bintu yenda byo kwinezeza, ahubwo nzanye umubabaro, kandi uwo mubabaro wanjye cyangwa se wa bene wacu Abayuda. Ahita amwibwira ati burya nubwo twari twarahinduye amazina, nkitwa Esiteri, ubundi mu gihugu cy'iwabo yitwaga Hadasi, ariko aho ngaho kubera ko ari nko gushaka ubwenegihugu batazamenya ko ari n'Umuyuda, bamuhindura amazina yitwa Esiteri, isobanura etwari cyangwa se inyenyeri. Ariko iryo zina rindi yitwaga ryasobanura ngo hari igiti bari bafite cyitwaga Hadasi, cyagiraga igihe cy'imababi akamanuka cyane agakora nka forume y'inyenyeri, bituma rero bamwitirira icyo giti, bamwitira Hadasi, nibyo byakoraga amababi agahita. Ariko bageze hariya muri kiriya gihugu kugira ngo bashe kuboneka ibwami,
ajyanye n'amazina yo muri icyo gihugu, atajyanye n'ay'abayuda, kugira ngo we nawe yibereho cyangwa se abe muri uwo muryango cyangwa se muri iki gihugu. Bamuhindura amazina yitwa Esiteri, inyenyeri. Umwami rero amutega amatwi ati icyo nshaka nifuza ni uko bene wacu abayuda aho bari hose bandikiwe impapuro zo kwicwa. Umugabo witwa Hamani yarazanditse, ndetse na Morodekayi mwene wacu wa bugufi, igiti barakimanitse azashingwaho cyangwa se azamanikwaho mu murwa. None nagira ngo muturenganure natwe nk'uko handitswe impapuro zijya kwicisha bene wacu. Nanjye ndagira ngo icyo ngusaba ntabwo ari amafaranga, ntabwo ari ibindi, si ubundi butunzi. Ndagira ngo natwe twandikire impapuro zo kwirwanaho. Nuko ngo umwami yumva Esiteri, amasengesho ajya atuma wumva utari kumva, amasengesho ajya ahindura inama z'abagome. Nuko Esiteri rero amuha impapuro, bahita bandika impapuro zo kwirwanaho kandi bashikamye. Ngo baziha amafarashi atwarwa, bazitwara n'amafarashi yihuta y'ibwami. Izo nzandiko zivuguruza iza mbere zemerera abayuda kwirwanaho kandi bashikamye. Reka mbabwire, buriya hari ikintu cyatumye jenoside yo mu Rwanda igira imbaraga. Abicwaga icyo gihe nta mpapuro bari bafite zibemerera kwirwanaho. Nk'urugero, umugore yashobora guhagarika abagabo 20 barimo bahunga, umugore afite inkoni cyangwa atanayifite. Umwana abantu bihishe mu bihuru akabavumba ati musohokemo, bakasohokamo bakiruka, kubera ko nta mpapuro. Kuvuga ngo umuntu yize karate cyangwa kumva ibyo bitano teramakofe cyangwa se n'ibindi bijyanye no kwiga ibyo bikomano cyangwa kurwana, hari aho bidakora iyo udafite impapuro zikwemera kwirwanaho. Nagira ngo abakurikiye TV, Beruro TV, ndagira ngo mbifurize gusaba impapuro zo kwirwanaho. Benshi bamaze igihe basengera kujya muri Amerika, ukumva n'ibyo byifuzo, kujya i Burayi, kujya mu bihugu bitandukanye, ariko naho udafite rwa rupapuro wagenda ugapfirayo. Ariko ndabifuriza gusaba impapuro zo kwirwanaho mushikana, zivuguruza izaba abagome, zivuguruza izaba abanzi. Nuko rero Esiteri agira umugisha ku mwami, bamwemera kumusinyira za mpapuro, ziragenda. Abayuda barazihabwa, aho bari hose barazibona, barazisoma. Buri muyuda yasoma rwa rupapuro ko yemereye kwirwanaho, ngo baracya nabo mu maso, baracya wa mubabaro, bya bindi byabateraga ubwoba biribagirana, kuko nabo babonye impapuro zivuye ibwami zibemerera kwirwanaho bashikana. Ngo nuko n'abandi bantu ngo bifuza gusa n'abayuda. Burya iyo udafite urupapuro rukwemera kwirwanaho, umuntu wese yakugira uko ashaka, umuntu wese yakugira uko abyumva. Ariko bwifurije abakurikiranye iyi TV, nanjye ngize umugisha n'ubwa mbere mbashije kugera kuri iyi TV, ariko nagira ngo mbifurize izi mpapuro zo kwirwanaho gushikana. Kwirwanaho ushikame. Hari abantu benshi muri iyi minsi barimo banane nabo kwirwanaho, kaba ngo agiye kuba mushyireho amavuta, agiye mushumba mu sengere, abashumba singa imbaraga bahawe cyangwa amavuta. Ariko nawe ubwawe wakabashije kwirwanaho ushikana, wakabashije nawe gusaba urwandiko. Inzandiko ziracyari zivuguruza iza mbere. Nuko ngo birwanaho bashikamye. Rero ndumva turi ku musozo w'iri jambo, ntabwo twarivuga ngo turirangize, twaricukumbura tugakomeza, ariko nagira ngo mbabwire ngo mbasabe impapuro zo kwirwanaho mushikana. Abari mu Rwanda, abari Uganda, abari muri East Africa, abari ku migabane itandukanye, abari muri Australia, Europe n'ahandi hose mu bihugu bitandukanye, abari mu bihugu nka Congo birimo intambara za Sudani n'ahandi za Somalia, mbasabiye kwirwanaho mushikana. Iryo jambo rero numvise ari ryo ryari ku mutima, ngize umugisha wo kugira ngo nawe rikugereho. Iryo jambo rero nawe ndakwifurije, harimo gusenga, ya masengesho agatuma ujya imbere y'umwami ukumva, ya masengesho agatuma ibisubizo biboneka. Nagira ngo rero mbabwire ngo mwirwaneho kandi mushikane. Imana ibahe umugisha. Rero tuzasubira, kubera ko twabagireho umugisha, mukaba mudukurikiye. N'ubutaha ikizadutera imbaraga nuko tuzabona nanone mutubwira yuko ubutumwa bwabagezeho,
cyangwa se mukagira n'ibyo mwatusobanuzaho nabyo twabasobanurira, ariko biba byiza ko ijambo rikurikira rikageraho rigukura, rikagira n'aho rikugeza, kuko ni impamba. Imana iha umugisha rero. Nagira ngo mbabwire yuko tugiye gusenga Imana bifuriza kwirwanaho mushikamye, nanjye kandi ntiretse impapuro zamwandikiwe haboneka izindi zivuguruza iz'abagizi ba nabi, haboneke namwe zo kwirwanaho. Mwirwanyeho rero rwose, mwirwanaho mushikamye. Tugiye gusenga Imana rero, tugiye gusenga Imana tubasabira umugisha ku bantu bakomeje kudukurikira, ndetse dusabira n'umugisha iyi TV ndetse n'abayobozi bayo, kugira ngo Imana ikomeze ibashyigikire. Tutarasenga rero, ku bagira ibyo bashaka kuzadusobanuza kubwira ijambo cyangwa se no ku bindi, ni nimero za MTN hano Uganda, ni 078 48 72 92 8. utangiza ikimenyetso cyo guteranya 26 ukongeraho iyo mibare ikurikira 256. Murakoze rero, reka tubasabire umugisha, ariko iryo jambo ribabera impamba. Turacyari kumwe, Imana ibahe umugisha. Data, turagushimye kubw'ubutumwa bwiza. Uwiteka Imana, buri wese ukurikiranye iyi TV, nukomeze umuhe impapuro zo kwirwanaho, kuko hari impapuro abantu benshi bandikiwe zo gupfa ntacyo bakoze, bazira uko bari, bazira ubuzima barimo, bazira amasura, bazira imibereho barimo, bazira ubwoko bwabo, bazira uko baremwe. Ariko Uwiteka Imana, natwe dusenze dusaba impapuro ziturutse ahafite ububasha n'ubushobozi, ziturutse ibwami kandi zitwawe n'amafarashi yihuta, kugira ngo abantu bawe bahabwe uburenganzira yuko bagomba nabo kwirwanaho, ntibapfe nk'abantu badafite Imana, ntibapfe nk'abantu batari ubwoko bw'Uwiteka Imana. Uwiteka rero, urakoze kutwemerera Data natwe gusinyirwa izo mpapuro zitwemera natwe kwirwanaho dushikamye, mu izina rya Data wa twese, amen. Shalom shalom, ikiganiro nakagaruka. Yesu abaha umugisha.